Ndabasuhuje kandi ndabaramukije aho muherereye mu bice hirya no hino bitandukanye. Mute tuzanywe n'iki rero? Tuzanywe no gukemura ibibazo biri hirya no hino bijyanye no kureba amanota. Ku batanzi, ni njye Minisitiri w'Uburezi kuri iyi channel. Tukaba tugiye rero kurebera hamwe uburyo wabasha kwirebera amanota yawe kabisa bitakugoye, ibintu byoroshye cyane. Ubu turabigenza gute rero? Dore uraza ubigenze gutya: uraza hano kuri Google Chrome yawe, ngiyi hano Google Chrome yawe, nurangiza uyikirikeho kabisa. Aha ukirike kuri Google Chrome yawe. Aha urabona nigeze kubisearchinga, ariko reka dutangirane kugira ngo tubirebe neza. Uze hano kuri Google Chrome yawe, uze hano usearchinge SDMS, SDMS, urabona nigeze kubisearchinga, .gov.rw results. Wasearchinga segonderi cyangwa se aho wiga ari hose. Reka twe tujye kuri result gusa turebe ibyo ari byo kabisa. Uraza usearchinge, urabona ahita haza rne.sdms.gov.rw. Aha uraza hano, aha uraza ukirikeho aha ngaha, hano niho ukirika kabisa. Aha dukirikeho, urakirika, ngira ngo urabona ikibazo kibaye. Ibi bintu biri guchallenginga abantu benshi, bakagira ngo ni website yapfuye cyangwa se n'ikindi kibazo cyavutse. Ibi ngibi ntugire ngo hari ikindi kibazo cyavutse, ahubwo ni ukubera abantu benshi bari kuri website. Aha ngaha uraza gutegereza gatoya kugira ngo uze gukomeza n'izindi nzira n'izindi step zikurikiraho kabisa. Ibi ntibigutere ikibazo, nagira ngo mbanze mbimenyeshe abantu. Hari abantu bari kugenda batugezaho iki kibazo ngo cyavutse, ariko ibi ngibi ntibibahangayikishe. Turagaruka mu kanya byakunze, connection yaje, turebere abantu amanota kabisa. Mukande subscribe, turi kumwe.